Kristo Yesu akuzwe. Reka tuzirikane amasomo matagatifu Kiliziya duteguriye kuri iki cyumweru cya gatatu cy'igisibo. Isomo rya mbere turisanga mu gitabo cy'Imukamisiri, umutwe wa 20, umurongo wa mbere kugera kwa gatatu, wa karindwi kugeza kwa munani, wa 12 kugeza kwa 17. Zaburi ni ya 18, umurongo wa 8 kugeza kwa 11. Ibaruwa tuzirikana ni ya mbere Pawulo mutagatifu yandikiye Abanyakorinti, umutwe wa mbere umurongo wa 22 kugeza kwa 25, naho ivanjiri niyanditswe na Yohani, umutwe wa kabiri umurongo wa 13 kugeza kwa 25. Ishyaka ry'ingoro yawe riramparanya. Bavandimwe, ku cyumweru cya gatatu cy'igisibo twongere tuzirikane ku ishyaka dukwiye kugirira ingoro y'Imana. Kugira urukundo n'umuhate mu by'Imana, wifuza ko bijya mbere, wanga ko byaba byasuzugurwa bigateshwa agaciro, ni ukwigana Yesu Kristo ubwe, ni ukugenza nka we. Niwe mwigisha wacu mu kubaho tubereyeho Imana n'ibyayo. Ibyo kandi nibyo bigeza umuntu ku mahirwe arambye. Naho ubaho haranira inyungu ze bwite gusa atitaye ku by'Imana n'iby'abayo, agwa muri cya gishuko cy'ab'isi cya mpemuke ndamuke, cyangwa muri ya myumvire idahwitse y'uko uburyo bwose umuntu yakoresha ngo akunda agere ku cyo yifuza bwaba ari bwiza. Siko bimeze ku ba Kristo. Udaharanira iby'Imana shima abagenza nabi rwose, kandi naho abandi batabimugayira kubera ko wenda batabimenye cyangwa se wenda kuko bamutinya, nyamara mu maso y'Imana ahorana umugayo. Bene uwo mugayo si umwambaro ubereye abayoboke b'Imana. Akagingo ka mbere tuzirikana muri iyi nyigisho: Imana yifuza guhabwa umwanya utabangikanywa mu buzima bw'abayo. Bavandimwe, mu isomo rya mbere ryo mu gitabo cy'Imukamisiri turazirikana ukuntu mbere y'uko Imana itangaza amategeko yayo ku musozi wa Sinayi, yabanje kwivuga nk'Imana ifitanye amateka maremare n'umuryango wayo. Ni Imana ihoraho, ni Imana yivaniye umuryango wayo mu gihugu cya Misiri mu bucakara, ikaba yifuza ko nta zindi Imana uwo muryango wazongera kuyoboka. Imana ntishaka ko abayo baba mu bucakara bundi bwabo bw'umuntu cyangwa ubw'ibintu. Imana ibifuriza ubwigenge, ariko kandi nta kindi gisubiza umuntu mu bucakara usibye gutera umugongo amategeko y'Imana bijyanye no kubura ishyaka mu byayo. Bavandimwe, muri ibi bihe byacu ibisimbura Imana biragenda biba byinshi mu buzima bwa benshi. Benshi barohoka ku by'isi babikekamo umugisha n'amahoro. Ibyo nta handi bibaganisha hatari ukugwa ruhabo. Bamwe babona Imana yabo mu miyoboro y'ibitekerezo igenga isi ya none, bimwe twita ideoloji zitandukanye. Abandi bakayibona mu bukungu, abandi bakayibona mu bucuti bumwe butaramba buherekezwa n'ukwizeza kwinezeza mu maraha ariko anyuranye cyane cyane n'ibyishimo by'ukuri. Abandi bumva ubutegetsi nta cyaburuta, yewe na ka kanya gato abantu bageneraga Imana bo bakakigomwa bakora ibishoboka byose ngo ubwo butegetsi hatagira ububakura mu kiganza. Ibyo byose ni ukwibeshya dore ko bishira. Mutagatifu Teresa Wavira ati byose birashira, nyagasani wenyine agakomeza. Ijambo Uhoraho yavugiye kuri Sinayi agira ati nta mana zindi uzagira kereka jyewe, ni ijambo rikwiye kubwirwa umuntu wa none. Mutagatifu Agustini niwe wabimenye neza, maze mu kuzirikana kwe aterura agira ati waturemye kugira ngo tube abawe nyagasani, kandi umutima wacu ntushobora kubona iruhuko, ntushobora kubona ituze
utaratura muri wowe. Ingingo ya kabiri, Yesu Kristo ni we rugero rwacu mu kwegukira Imana dukorera abayo. Bavandimwe, uko tugenda tugana Pasika, turangamiye Yesu Kristo wapfuye kandi akazuka. Urupfu rwe rwaba ikimenyetso gikomeye cy'urukundo yakunze Se, ni nawe wabonaga ko gukomera ku gushaka kwa Se bibeshaho, nk'uko mu kiganiro n'umugore wo kuri Samariya Yesu Kristo yabyitangarije ubwo agira ati, ibyo kurya bintunga ni ugukora icyo uwantumye ashaka no kurangiza umurimo we. Ishyaka dukwiye kurwana nk'abakristu turebeye kuri Yesu Kristo ni ukwegukira iby'Imana itwifuzaho, maze tugakorera abayo tuyobowe n'urukundo twahaweho impano n'umurage usumba byose. Aha twibuke ko gukorera Imana no gukorera abayo bidatana. Gusenga tushikamye, yewe igihe n'imburagihe, ariko ntiturumbuke imbuto z'urukundo rw'abavandimwe rumwe rutuma tubumva, tubafasha uko dushoboye, tubarana nabo igihe bari mu byago, tubavuganira igihe basumbirijwe. Ibyo bigaragaza ko dusenga bicagase, cyangwa twibeshya ko dusenga nyamara turi gukora ibisa nabyo. Ukunda Imana akunda n'abayo, uyirwanira ishyaka arirwanira n'abayo. Ngurwo urugero Kristo yaduhaye. Koko rero urupfu rwe rwujurijwemo ubwo buhamya bukomeye bwo gukunda Imana n'abantu bijyana n'ubwitange. Ni ishema ryacu kubayobotse Kristo, si igisebo, ahubwo ni inzira y'ikuzo rye ryabaye n'ikuzo ry'abamwemera. Tujye twamamaza Yesu Kristo wabambwe ku musaraba dushize amanga, ariko atari mu mvugo gusa, ahubwo ari mu bikorwa bibabarana n'abababaye, tugamije kubahoza no kubageza ku byishimo. Ibyo kandi byatubera n'umugambi mwiza w'igisibo. Ingingo ya gatatu, inzu y'Imana nikorerwemo icyo yagenewe. Kiliziya zacu nyinshi zubatswe neza, ziratatse, kandi ni ishema kuri twe kuko tuba twarazishyizemo imbaraga zacu. Izo kiliziya zubatswe n'itafari ryacu. Ingoro y'Yerusalemu yari ikimenyetso cy'uko Imana ituye rwagati mu muryango wayo. Nyamara Yesu yababajwe cyane no kubona iyo ngoro ihindurwa inzu y'ubucuruzi n'ubuvumo bw'abambuzi. Ibyo byari inshamarenga, kuko n'ubundi kiliziya zubatswe n'amabuye zituganisha ku kundi kuri gukomeye. Yesu Kristo niwe ngoro nyangoro y'Imana, kuko muri we twamenye Imana byuzuye, muri we twashyikiranye n'Imana Data. Yesu yujuje umurimo w'ingoro, kuko uwajyaga mu ngoro wese yabaga agiye ahantu hagatagatifu guhura n'Imana. Muri Yesu Kristo twahuye n'Imana, twahoberanye nayo. Yesu niwe ugira ati, nta ugera kuri Data atanyuze kuri jye. Si ibyo gusa, natwe turi ingoro z'Imana. Aho Yesu agira ati, inzu ya Data mwigira inzu y'ubucuruzi, bidufasha natwe kuzibukira icyo ari cyo cyose gituma imitima yacu ibisibaniro ry'ibitekerezo n'imigambi biganisha ku nyungu zacu gusa, tubabanya mwigendaho tudashishikajwe no guharanira inyungu za Nyagasani, udusaba gufungura amarembo y'umutima no gufungura imipaka yose dutandukanya n'abandi. Ubwo Nyagasani nta kindi aba twifuzaho, aba yifuza ko twamurangamira, ariko kandi dufunguye n'amaso tureba abo yaduhaye. Ngana ku mwanzuro, bavandimwe, muri iki gihe cy'igisibo, igihe turangamiye Kristo we mukiza n'agakiza kacu, haba mu nzira y'umusaraba no mu yandi masengesho dukora, haba mu bikorwa byo kwigomwa ngo tubone uko turamira abandi, byose tubigirana umutima urwandisha ishyaka Imana n'abayo. Nyagasani Yesu Kristo wapfuye akazuka, nakomeza ahabwe ikuzo ubu n'iteka ryose. Amina. Mwari kumwe na Padiri Fraterne Nahimana.